Yes, inshuti bavandimwe basultana TV muri ratandukanye reka ntongere mbahe ikaze mwe muri gahunda zanyu zitandukanye tukaba tugiye kubana namwe kandi muri kino kiganiro none ni muri gwaro kuri kirene rw'ibiganiro mbategurira aha ni kuri Sultana TV ngiye kuri Mike Nizwi ntore bwa Mikega nuko reka mbashimire mu mfata umwanya mwiza mugahitamo neza niyo mpamvu mudukurikiranye muri gahunda zitandukanye reka tubabwire mpore mwebwe muri mu bihe bitari byiza nuko mwebwe barwaye mwami numukiza haraje abakize hanyuma nange muri mu bihe bitari byiza mukomere mu buryo umwe n'ubundi nuko twese tuze kurangiza dushimye Imana nuko utwumviye udukurikiranye aho uri hose ukaba utwumva neza nuko duhe feedback kugira ngo tumenye ko turi kumwe cyangwa se ko ibyo tubakorera tubatumikira gatanu kuri gatanu nuko reka mbashimire cyane uyu munsi ngiye kubana namwe hano uwo turi buganire ntabwo ari ku mugabane wa Afrika turaza gufatikanya ndetse no kumva ibisobanuro bitandukanye kuva ku mutumirwa uwo twenda ko atuganirira bikurikiranye n'icyo nifuza uyu munsi ko turi buganireho ni Apotre Mikebanyi Victor kuva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ni muri Kentucky aho ariko akorera ibikorwa bye kuri none no koreka mbahe ikaze cyane uyu munsi naje nshaka ko tuganira ku bitabo mfite hano ni ibitabo bitatu ubushize murabyibuka tuganira na Apostle ni missionnaire wakoze imirimo itandukanye afite ibikorwa bitandukanye yakoze mu mahanga bityo abene nyira kivuga bari muri Kenya Mikebanyi Victor Apostle ntabwo ari zina navuga babaza uwariwe nuko Somalia afite imirimo itangaje bityo yanashize ku murongo imbere cyane wo kuzana ubutumwa bwiza abuzanira abangaba batumva iyi nzira ya Yesu Kristo ndetse n'umuzuko we aribo ba Islamu cyane cyane bo mu bwoko bw'abasomalia nuko mbivuga ku ncamake nyirabyo ratakubivuga amaze imyaka irenga mirongo kuva muri 86 nibwo yakiriye igitekerezo cyo kuvuga ntese ni gute duhora twifashisha bibiliya z'abaswahili tukifashisha bibiliya z'abanyarwanda tukifashisha bibiliya z'izindi community tubana aho yari muri universite i Bukavu afata initiative yo kuvuga ngo hazandikwe igitabo cyangwa se bibiliya y'abanyamurenge uyu munsi benshi bifashisha bibiliya yacu abandi bakifashisha bibiliya ijambo ry'Imana abandi bakifashisha bibiliya ntagatifu zimwe zikomoka i Burundi izindi zikomoka muri Congo zivuga indimi zitandukanye izikomoka mu Faransa ndetse no mu Bongereza nuko bene nyira kivurwa amaze imyaka myinshi cyane nyuma yaho Yesu Kristo apfiriye akazuka ndetse no kuvaho igitabo cya mbere cya Bibiliya kigendeye hanze cyo mu rurimi rw'Ikigiriki bamaze iyo myaka yose batira ubu ngubu bazanye fomu nshasha fomu mvuga ni ingi n'ibitabo mfite hano bitatu nuko muri bino bitabo mfite hano bitatu nyiri bwitaraza kubi explaininga cyangwa se araza kubivugaho mu buryo bwagutse iki gitabo ni gitabo cy'urufukabi rw'ikinyamurenge ni mvuga rwi ntabwo ari rwi ni rwi rw'ikinyamurenge iki ni gitabo kivuga kirimo kinyamurenge alphabet book ni kingiki no kunana kuvuga mbere yuko basohora ururimi kugira ngo rwumvikane bagomba gusohora urufukabi rwacyo ndetse bakanasohora n'igitabo cigisha gusoma kuko ururimi navuga abantu benshi batamenyereye gusoma duhere kuri kano ka mbere iki ni gitabo kigizwe n'urufukabi urufukabi ruzwi ko ari 26 ariko iyi ngiyi urufukabi rw'ikinyamurenge rufite 33 iyo ntabwo ari sanswe hari a ziri double cyangwa se zibiri nko kuvuga ngo inzara bifite ukuntu bitandukanye mu byiyongereye hano muri murufukabi mu byose tutamenyereye harimo shi hariho na hakaba mu byiyongereho zane zitari zihasanzwe yego na o zirimo zibiri ni 33 ziri hano abantu bagiye gukurikirana kino gitabo bazagikurikirana nyine bazabona itandukaniro icyo basohoye cya mbere basohoye igitabo cy'urufukabi kini gitabo cy'urufukabi kugira ngo bibafashe kumva
neza gusoma bitandukanye na cya kinyarwanda cyangwa se na cya kirundi twa navuga ubwo ni nyirakivuga amaze mu myaka myinshi cyane nuko hano dufite timu yabirimo bagaragaje hano seminari y'urufukabi iyi ni timu yabikoze hano mu ijambo rimwe iki ni igitabo cya mbere kigisha urufukabi rw'ururimi rw'ikinyamurenge kugira ngo mwumve cyane iyi bibiliya y'ikinyamurenge yanditswe ku bwacu reka nkubiza ko n'igitekerezo kimaze imyaka mirongo ngo muri 86 nibwo yatangiye kwandika amajambo azifashishwa nuko iki ni kimwe hanyuma icya kabiri n'igitabo cya mbere cyo kwiga gusoma no kwandika ikinyamurenge iki ni kivuga kwiga no gusoma ikinyamurenge aho mfunguye hariho amato agizwe na za azibiri abazabona kino gitabo muzabibona haruguheka guteka ko gukukinga neza ezibiri nuko ntabwo ngiye kubitindaho iki ni igitabo cya kabiri mu by'ukuri kivuga kwiga no gusoma bibiliya y'abanyamurenge hanyuma bibiliya y'abanyamurenge nkuko nanone mwakomeje kubyumva mu biganiro bimwe twagiye dukora iri ko irakorwa iyi kopi mfite hano ni kopi ya Luka ni ubutumwa bwiza ku bwanditswe na Luka ariko mu kinyamurenge ntabwo ari ubutumwa bwiza ni inkuru nziza uko yanditswe na Luka reka ngire nicyo mfungure hamwe gusa nsome wumve ikinyamurenge cy'umwimerere kitari za zindi tumazemo igihe cyangwa se abasoma igifaransa ndetse n'izindi reka dusome Yesu acecekesha umuhengeri umunsi umwe ubwo umwe ntutekereze ko ari umwe hari umunsi umwe Yesu yinjira mu bwato hamwe n'abanafunzi be arababwira ngo nimuze tujabuke tuje ku yindi nkombe nuko batangira urugenzi bakiri mu bwato Yesu arasinzira haza igihuha aha aho ni sawa ni haza igihuha n'umuhengeri bikomeye ubwato butangira kuzura amazi butangira kuzura amazi bagiye kurohama baja babyutsa Yesu basakuza ngo databuja tugiye gupfa Yesu akangutse acaha igihuha n'umuhengeri birahagarara haba ituze Yesu abaza abanafunzi be ngo kwizera kwanyu kuri he baratangara bagira ubwoba baraza barabazanya bati uyu ni muntu ki utegeka imiyaga n'amazi bikamwumvira iyi ni bibiliya y'abanyamurenge nkandi kuvuga nuko rero mbere yuko tukurikirana nyiri kugira icyo gitekerezo ndetse agafata iya mbere ariwe aposto missionary Victor Mikebanyi ubungubu uri muri Leta Zunze Amerika reka mbanze mbahe amatangazo iki gitabo ibiko ari bitatu muri kino gihugu birahari na makopi magana nuko hari umunsi wo kumurika uyu munsi wo kumurika bibiliya nyamurenge cyangwa se bibiliya y'ikinyamurenge hano muri Nairobi uwo muhango uzabera hose ku isi ahantu hari abanyamurenge ariko reka mbahe amatangazo y'ibibera hano mperereye ku mugwa mukuru i Nairobi amakuru mfite nuko tariki na gatanu tariki 14 z'ukwezi tariki 14 z'ukwezi kwa karindwi no June yego ni mu kwa gatandatu tariki 14 z'ukwezi uku turimo kwa gatandatu hazoba ari na gatanu nibwo bibiliya nyamurenge cyangwa se bibiliya y'ikinyamurenge ubutumwa bwiza cyangwa se inkuru nziza ya Luka iki gitabo nibwo kizaba bibiliya cyangwa se bazokina nshinga bazakimurika hano muri Nairobi ubwo barahatandukanye bose bariyegerejwe ngo muze muri no murikwa rya bibiliya yanditswe mu rurimi rw'ikinyamurenge
bizabera muri Rock Ensemble aho ni mu karere ka Kasarani ku bantu baherereye I Nairobi aho bizabera yego nkuko mubizi Dr. Bishop Zichaza ariwe ushumze iryo torero nawe akaba yoboye Shalom ari mu bafite mu nshingano ndetse na Reverend Jean Paul ufite mu nshingano inshingano zo kuyobora New Evangelical Family na ni Evangelical Family nta new hari nimba ntibeshe bityo na senior pastor bishop ndetse na missionaire akaba Simon Nkundabantu nawe azaba ariho ndetse no muyobozi w'abanyamurenge cyangwa se chairman ariwe gategeko abona bafite mu nshingano niho bizabera bityo turakangurira abantu bose baza bari muri Nairobi kwitabira uwo muhango ndetse no kugira icyo babivuzeho mu buryo mwe n'ubundi ibintu numva video ya Apotre mbere yuko tumuha indangururamajwi ngo ahita akomerezaho iyi bibiliya izandika imyaka myinshi yavuze ko igomba ibyo bibuze yagera mu myaka 20 bityo rero iyi ni ntambwe ya mbere tugezeho nuko Pero Mikebanyi Victor missionnaire ndetse akaba n'intumwa apotre turashaka ngo ubituvire muzi n'umuzingo witubwire mu magambo atatu mu bibazo bitatu twifuza ko uri budusubize bityo bikaduha umuco wagutse cyane kuri no projet nziza nuko ni gute igitekerezo caje ukiri muri université kuri umunyeshuri kimwe n'abandi ukumva ko dukwiye kugira bibiliya yacu ese mu karere twari dutuyemo nitwe twari tubuze bibiliya yacu cyangwa se ivuga ikinyamurenge no ubitubwira uko byaje nuko byatangiye kugira ngo tubashe kubimenya bityo tuzamurikwe igitabo ndetse tunagitera inkunga mu buryo butandukanye uruhare rwa buri umwe wese kuko bibiliya ni yacu twese Victor urakoze cyane iyo nje kumenya kumbaza ico kibazo mba nazanye ibintu sample facts n'ibintu biriho urakoze kuva kera natangiye kwibaza ntegera uko tuvuga nari ntarahura n'ikinyarwanda ko ndayi wacu ntabanyarwanda bahabaga ariko nabireberaga mu giswahili noneho umundi mwanya ntangiye gusoma nasomye bibiliya y'igiswahili cyane kuruta ikinyarwanda kuko kubera kubibuvira naho nigishaga naho byose ni igiswahili twakoreshaga donc contact ni na bibiliya kinyarwanda yari nkeya cyane ariko muri iyo minsi noneho nasoma bibiliya nkumva ndahaye numva neza ngenda nshaka nkumva amajambo yo ntavuga cyane cyane ahantu nagiriye ikibazo nategera uko duhe tuvuga narebe uko duhe twandike inyamurenge kabona ko turandika ikinyamurenge mu giswahili
ukuntu duhe tuvuga nabire narebe igiswahili nuko twanze ngasanga ni igiswahili se ni gutike kinyamurenge kuko tuvuga bitandukanye tangira no nko gutekereza ukuntu ubwo bitekereza uzaje nka mbere ya 86 ari ku 86 niho camye kiza cyane mu bitekerezo ndavuga ngo reka ntangire mbikoreho ndetse mugabo igihe nari kuri theology nashatse nko kubyandikaho ariko haba ikibazo nyine kicamoko universite yari yobowe n'abatashaka ko twitwa abanyamurenge noneho barancaha bamerera nabi bituma ndabireka aho njuhaye wigareka nige ndangize nzobikuru ikindi ge ni ndangize nuko ico gihe urunani na gatandatu niho natangiye gutegera neza ikinyamurenge ndagitegera nsanga gitandukanye noneho ubwo namahirwe twari ko twiganaga n'abanafunzi b'abanyarwanda noneho numva ko bahe bavuga nuko duhe tuvuga kumva biratandukanye twari kumwe n'abarundi numva ko bahe bavuga nibyo duhe tuvuga kumva biratandukanye twavugana tukumva kubiri bigasaba uwavuga akumva agasiguza siguza kingiki kumva numvise urizi iryo jambo naho uhaye wumva ubundi buryo kuko nti hari ubu dukoresha ijambo rimwe ariko bidahuye noneho ubwo ngubu ntangira rero gukurikirana imivugire yacu n'imyandikire yacu niko nibucogeye natangiye kudevelope kubyandika ntekereza ukuntu ndetegera ukuntu tuvuga nkabyandika ngo buce noneho maze kugera muri Kenya urwenda na gatandatu urwenda na karindwi hakaba hari umugore umwe twabanaga umunyarwandakazi nico giye twari tukiri kumwe n'umusaza umwe witwa Kamenyero ari muri Australia bari mwacu mu rugo iwacu dutangira kuvuga noneho sinzi cyazanye ikintu bivuga hejuru y'umunyamurava umuntu w'umunyamurava noneho wa munyarwandakazi aryumva iryo jambo mu kinyarwanda natwe nk'abanyamurenge turyumva mu kinyamurenge noneho tuje impaka wa munyarwandakazi agashima umunyamurava natwe tukabwaye umunyamurava se uwo musaze wende sashaka ngo kurakariza wabaye gute kurashima umunyamurava umunyamurava ni umuntu bure ni uha ushima gute nuko urambika indatwaza careless noneho undatu ati no ati umunyamurava udakenera umunyamurava ukenera muntu ke titwumvikana namangira ikibazo oru muri bibiliya na muri kinyarwanda za nsoma imana y'inyamurava yo nibwo natangiye kwimba kusoma bibiliya neza ngo ngenze gusoma na ngakompare na giswahili sanga amajambo menshi twigishije tubisha muri bibiliya ariko ino nsama tutabizi tugasoma mu kinyarwanda tukumva mu kinyamurenge twamara tukigisha abantu bakuzuzwa duhe tubisha ni ubuntu bw'Imana gusa noneho rero ntangira uruha rwinshi kuvuga ngo ni ukuvuga ngo hari inyigisho nyinshi twigishije zitari zo niko gutangira kuvugana n'abantu ni ngombwa rero ngo tubone bibiliya kugira ngo tugire amajambo yumvikana neza ico gihe hari umuvandimwe umwe witwa Filimoni turi kumwiriya ari muri programme yo gusobanura yari amaze kugera hano dutangira kubyimba aragenda iwe kuko yari afite umwanya arasoma dusoma nk'ibitabo bitanu Matayo yonyine usanga harimo amajambo 112 bene ayo ngayo asana atandukanye tutumva andi ya meaning opposite meaning adahuye ni ukuvuga ngo bibiliya yose kandi ijambo murava ririmo muri bibiliya none nk'inkubwe 80 nimba nazingahe aho tureba muri bibiliya ku rugero nk'irindi jambo nk'andi bavuze ngo babwiye Sara ngo azogenda byara abana inzovu nk'umunyamurenge usoma bibiliya gusa atazi kinyarwanda uko bisobanura urumva ngo abwiye umugore wumva azobza umukobwa ngo azobyara abana inzovu ani hehe umuntu azobyara inzovu gute naho ga mu kinyarwanda urebye mu giswahili n'ahandi ni nk'ibihumbi 10 maelfu 10 urumva bitatandukanye ngo turebe muri bibiliya rero dusanga harimo amajambo menshi
menshi atandukanye sanga abanyarwanda bisomera bibiliya yabo iri mu kinyarwanda bakumva neza twebwe twayisoma tukumva nabi bigasaba rero ko bisaba rero ko tugira bibiliya yacu kugira ngo tuzo probleme ikibazo rero kibaco kuvuga ngo tuyisobanure imyumvire y'abantu nuko bazi kinyarwanda ni kinyamurenge bihuye nikibazo noneho twabwira abantu ati nta gute kinyarwanda hari kinyamurenge kihaba ariko nyuma dutangiye kuma kubigisha surtout cyane cyane i groupe yaje hano mbere kwa wabibereka nyine yes hanyuma hari amagambo bavuga kugeza ubu ngo hari umwe bavuga ko ikinyamurenge ari kinyarwanda cyangwa se icyavuye mu kinyarwanda abandi ati nta kinyamurenge kidafite kinyarwanda ati nta kinyarwanda kidafite kinyamurenge ibyo ni benshi bagiye batanga ibitekerezo ese ko tumaze giye dusoma bibiliya zacu bibiliya yacu ni bibiliya yanditse muri mu kinyarwanda hakaba bibiliya ijambo ry'Imana ni irihe tandukaniro dushobora kuba dusoma ibyo tutumva tukabishyira muri context y'ikinyamurenge ariko nanone bidasobanura nkuko bikwiye gusobanuka hari inkwa ruvuze ryo kuvuga ngo murava ariko se byibuze hari ndi watwibutsa kugira ngo tumenye ko hari ibyo twigisha tutazi ko ariko koko bisobanura ku rugero nk'iri jambo ryo gusogongera gusogongera mu kinyarwanda no kugira gute no kunywaho utesting suko ariko mu kinyamurenge nuko mugahetsa kunywa kamarira yo ukanwa ukaba ugasinda ugahetsa naho ga mu kinyarwanda twaravuze ngo nukurabura mu kinyamurenge nukurabura ya abantu bigishaga amafuti ni majambo menshi nuko noneho rero duhitamo rero ku gihe naje hano nibwo natangiye kwandika urufwabe angira ku develop urufwabe na silabe imyandikire ndabikurikirana noneho shaka kubikora mu buryo tubivuga bwa kinyamurenge apana giswahili ikinyarwanda gacho sinari nkimenyereye cyane ico nari menyereye cyane giswahili cyane kuko navuye muhira nvibukavu ndaza hano hano ni kinyiswahili nakoreshaga ntabwo nabikompare cyane ni kinyarwanda nabikompare ni giswahili noneho ya myandikire y'igiswahili ndayireka nama ngendera mu kinyamurenge nja kudiscover nja no kumenya ko mu kinyamurenge nta mahara amajambo amwe tuba tukwandika ataba mu kinyamurenge ku rugero nkamwa mwandindiba tuba twandika mwa ariko nta mwa tugira mu kinyamurenge tubyandika dutangira ama class hano Nairobi twagera kuri mwa bakama bigeza hejuru namara nkabwira nkambwira nino noho musohoke gusa mugende muzana umwana w'umukenya uri hanze murebe gusa nk'umwana bya ndufite imyaka 10 ugeze nko muri primaire hagati umuzane yamara bamara gushika tukamubwira nti ngaye mumubwira ibyo yandika bakakambwira ngo twandikira umwana akandika umwana mu kinyamurenge neza bakama bitekuza umukenya utazi ni kinyamurenge yanditse umwana neza natwe tuzatwandika nk'umwana yaba hariho umunyakenya ngo ngira mukwereke nawe abanza kwigisha hano nuko umwana nga ni m n g ariyo g apostrophe iyo niyo mwa ushiragaho a ikaba mwa washiraho e ikaba mwe ni bene uko nguko umwana umwana ntabwo iri aspire nuko niyo myumvire rero musanganywe ni myumvire musanganywe na mapoke y'umwagize kubiva ngo bive mu mutwe nuko unyira ubibona ukabanza ukabyiga ukaburi tayari kwiga apana ni gihe cyose nta w tugira iyo ni bwa ndayo tugira mu kinyamurenge iyo ni bwa iyo ni bwa ni igiswahili ni bwana bwa ni bege bege musabwa ni kwa kwiye kwandikwa ibi yabindi bakwiye barabivuruze ngo ko baravugurura ni musabwa ntabwo ari musabwa
nuko eh nuko noneho rero turabikora ndange hano ngerageza kutukuforma equipe hano yo kuyimvugo dutangira no gushaka kuntu dusobanura dushaka abantu badufasha dugura ngo dusaba babizi bizo gusobanura turababona nabi nabi kugeza muri 2012 ngiye muri Amerika ngo nshike itorero nagiye gukorana naryo nari ntarabona na vize yo kuja kutura ariko naje kubabwira amaze gutura nuko ndabwira nti mfite ikibazo dufite ururimi ntirwanditse kandi nta bibiliya nuko babandi dukorana baravuga ati gituma tutayikora nti murakagira imana kuko nari nabonye abantu bamwe nyine basobanura bibiliya bamwe ngo hakenewe ibintu bitatu abavuga iyo mvugo ari bumwe twebwe abo bariho hakenewe abateknisiens aba organisation isobanura bibiliya ifite competence yo gusobanura bibiliya iyo niyo tutari dufite n'ubushobozi bw'amafaranga yo gukoresha ibintu byose nuko ngo marega nta bantu buga turabafite organisation idufasha zari zihari byari bisabye kuba contact ndagenda mbona na nimwe kandi bana bafashwa n'iryo kanisa nkorana naryo ngo mbibabwire barabikunda cyane ati niko kazi tugira niko kazi dufata tuzadukora abantu batagira bibiliya nibo tuzadushaka natwe niko kazi kacu amafaranga ari ryo torero ravuga ngo reka ridufashe gutangira ibindi nyuma tuzirwarize dukume dushaka nuko rero niko kukumvikana ariko se bibiliya si yanje njenyine ni abanyamurenge bose reka gampamagara abanyamurenge baze twicarana ariko mbere yaho dawe na muri 2010 nagiye muri Kongo ngo nshike mpamagara abapasiteri ndababwira ati twobibona ibyo ngibyo mubiri 2010 naho simnibuka niba ari 10 nyine kandi 11 simbe nibwiye nagiye mu Rwanda naho mbona abapasiteri ndabaganiza ndamuzekaje abikayaraki hari ati nogira imana nkazosaza nabonye bibiliya y'ikinyamurenge amahirwe make yarapfuye kera afata itaraboneka nuko noneho mpamagara abantu baje nk'abantu 60 abapasiteri mu masteti yose baraza turicara tuture tubinyuramo byose barabireba ati ni bibiliya ni ngombwa tugire bibiliya ibeho noneho ga benshi ntibari bazi iyo realite y'ukuntu bitandukanye nuko noneho niko kubikora rero bamaze kubyemera rero ikibazo gisigara cy'imyandikire nyandikire se kwiyo ha dukubitamwo idashobotse tisawa muhamagara abantu tuze tuyige iyo twumvikanaho ariyo dukoresha barazaga ngo mare mba president abyabindi nakoraga ariko baje kuza kera itimu isobanura bibiliya yatangiye ariko twagira iyo challenge nyine tuko tarumvikana uko umasoza twandika nuko ariko abazungu iyo organisation yazanya abazungu nk'abangahe ba expert mu mvugo z'ikinyafrika no muri tradition wamubwira ngo yandike umwana akama atazi icarisho ugategera gusa uko abivuga akama yandika umunyamurenge nkuko data yobyandika umwana neza kwa kundi kwa MNGA urumva turahafata ariko biroroshe kuhafata nuko abantu bose nimba abantu batabizi bahe bandika uku nuvuga niko kuri bakabimenya kuko gusanya ari abantu bazi imyandiko bashobora kumva bakandika nuko turabinyuramo byose tuzakumvikana nuko igrupe y'abantu nka 25 twari twahamagaye ava mu state atandukanye nuko turemezanye turabifata rero nuko niyo duhe dukoresha none kubu ngubu aho bigeze tumaze dufite draft y'igitabo cha ruka niho twatangiriye mu injiri impamvu nuko bavuga ngo niyo yoroshe yanditswe n'umunyamahanga kubera ico ngico ururimi ntirugoye cyane kandi yandikira abanyamahanga yandika nyine umunyamahanga warwanditse arasubira kandi niyo ifite nka histoire yose yuzuye ya Yesu nuko none aravuga ngo ariyo dutangiriraho nuko turatangira ngo tugeze hagati draft bimaze kuhaba n'ubu turacara ko tugenda dukosora ibo bakaba ba expert kuzadukora bazagenda bagakoresha ama version menshi
koresha igifaransa igiswahili kirundi kinyarwanda n'igifrero igifrero cegeranye n'ikinyamurenge bikomeye strukture ikintuze strukture ikinyamurenge n'igifrero nimwe nimwe kabisa bayimara batangi muri 180 nimba ari nakabiri bafite bibilia yose nuko noneho izo versions zose z'ikingereza n'igiswahili n'igifaransa n'ikinyarwanda n'ikirundi bakazisoma bamara kuzisoma rero bagakuramwo bakumva ibyo bivuze bagasobanura mu kinyamurenge bamara kubisubiramo twese gakisha ko twa ari uko bivuga neza ariko bamara rero abandi bari expert mu kigiriki bakazana cha kigiriki rero bakatuka compare buri jambo muri kigiriki kurindi niyo mpamvu bizabitwara iminsi bishobora ko bizotwara imyaka 20 kuvuga ngo tuzobone bibiliya ahanyuma nanone mu bigize ubwoko hari n'ururimi ese gutakaza ururimi ko kubaho nta rurimi tudafite bibiliya bibiliya za contribute bingana iki cyangwa se zatanga uruhare rungana iki kugira ngo ururimi rwacu runoge ndetse runakomeze kwagura imipaka muri babana tubyarira mu mahanga ndetse nini kicize byaduha kudashira ku rurimi ko bibiliya iri muri projet ziri kwandikwa kugira ngo natwe mbese ubwoko bugire bibiliya yabo basome bumve ndetse banakipinge ururimi rwabo iyo abantu batakaje ururimi baba batakaje identity baza bavuga ngo nabajije abajuif abanyisraeli niki gituma mwebwe imyaka ibihumbi kibihumbi bitanu mwacunze umuco wanyu uracari wawundi abana b'abanyisraeli aho bari hose n'abanyisraeli kandi bumva bari fieri yo kuba abanyisraeli habe niyo bari mu bibazo bimeze gute ntawuzo wiyanga kuko yagize ibyago bahora ari abanyisraeli barabyigisha abana babo bakabikunda mu ikanisa ryacu dufite umunyisraeli umwe ne n'umukristo afite abahungu batatu na abantu bagira fieri bazakora pasaka zabo za ryindi z'ikijwif z'ikinyisraeli twaje n'umuryango umwe ariko hariho n'indi miryango muri ville dukorera ndabaze niki gituma mwebwe uyu muco wanyu mwacunze identite guti imyaka yose arabwo ni ikintu kimwe gusa cyatumye bawucunga ni bibiliya kuko umuco wabo uzingiye muri bibiliya ye bibiliya twandika ntabwo izoba ishingiye ku muco w'ikinyamurenge ariko imvugo imvugo izobirimwo izokomeza kandi abo abana benshi bafite amatsiko bakenera babuze identity nta identity bafite kandi umuntu ayakura zagenda yibaza ngo se ndindi mvahe muze gute iyo adafite reference rero azashiraho nubu nk'abanyamerika ari abirabura ari abandi ko baragenda bashaka origine yabo ngo biidentifiye niyo baturutse noneho ga ntibahazi ariko twebwe none tugiraga bibiliya ntugiraga imvugo ivuga yanditse identity zoba ibaye iri permanent nuko ngo izokomeza abana bazobyiga n'abazovuka nyuma bazobafite reference bazogeza bagenda bahindura kukurikirana n'igihe ariko bafite aho bahera urakoze cyane hanyuma reka turangize tubatumira ni na gatano tariki 14 z'ukwezi kuko kwa gatandatu ni muri Rock Ensemble hano muri karere ka Kasarani kwitorero ryabewe n'umushumba Dr. Byicaza aho niho bizabera abashumba abakristo abanyamurenge mwese muri yegerejwe kugira ngo muzoze mwe muri kwa ry'igitabo cya mbere cy'ikinyamurenge ni bitatu birimo kimwe hariho icy'urufwabi n'ico kwigisha gusoma ndetse n'ubutumwa bwiza cyangwa se inkuru nziza niko yanditse mu kinyamurenge yaruka ni muze tubitera ingabo ibyacu tuzimakaze ndetse tubibemo n'umuhango uzitabirwa ndabize n'abantu benshi kuko ni byinshi twari tumaze igihe tubitegereje ubu ngubu bikaba byatugezemo reka tubashimire igihe kuri Mike ntari ibwami hanyuma reka dukomeze tubane dushimire Aposo Victor Mikebanyi kuva mu gihugu cya Amerika aho ni muri State of America muri State ya Kentucky ahakomeje gukora ibikora inka mugani wabavuga ndetse na timu ye ndetse n'abakuru bacu n'abadata bose bari mwibuka amana uruhare rwanyu turaruzi navuga izo trace murimo musiga cyangwa se iyo nkuru nanone ni nziza
bityo turabashimiye murakara.